Nongeye kubatuza cyane mwese mu kicana First Modern Rwanda TV. Uyu munsi mbazaniye indi video ya moderi z'amaribaya, moderi nziza cyane, moderi zikunzwe, moderi zigezweho. Kubwira ati no video yanjye nimba wayishimiye, kora like, kora subscribe, kora na share, kujya muri comment hasi ushyiremo igitekerezo mbwira uko wayibonye. Mubwira ngo ni First Modern Rwanda TV, ndabakunda cyane, komeza live to my TV. Ngo komeza rero video naguteguriye, moderi ziracyaza imwe ku yindi, kandi video ni buri munsi. Uyu munsi nzambara video nkubwira ati kora like n'ibindi video wayishimiye, karobatara kwa subscribe wayikora, nkubwira kandi ngo byose turabyikorera.
wakoze cyane kunkurikirana ndagushimiye Reverse Modern Rwanda TV nkubwira ati byiza biracyaza na ejo umuzindi moderi nzabereka mbabwira ati namwe b'amasomo muri icyo cyumweru tugiyemo ndabasohorera amasomo agiye atandukanye mwitegure amasomo mashyashya maze mwige ibintu bitandukanye.